Boramo ikagugeza ku mugambi wayo. Ntiwigirire nabi, ntucike intege, umutima wawe ntukuke. Dufite Imana itwumva, dufite Imana dutakira, dufite Imana dusaba, dufite Imana yagize uruhare kugira ngo uburiho uyu munsi n'iyu munsi ikomeje kubana nawe. Urakomeza ubane natwe. Nayagushigaje nk'imbuto ibitse mu mugambi wawe. Imana yagushigarije intego kugira ngo niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo sinzapfa ahubwo nzarama kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Imana yakoze. Ibyakubayeho ukwiriye kandi kubaho uri umuntu utsinda, ukwiriye kubaho uri umuntu utekereza impamvu zikomeye zatumye wowe usiga. Arambwira ati reka nkutege amatwi nkumve, reka nkutege amatwi nkumve. Ndamubwira nti nubwo utekereza ko nubwo wumva wiyifuriza gupfa, ariko ndagira ngo nkubwire Imana yakorokoye gahunda yari ifite. Imana yagushigaje nk'imbuto. Imana zose zishe umukiranutsi yabeshwaho n'iki? Umukiranutsi yabeshwaho no kwizera. Ibyo yabishatse gusobanura iki? Hari igihe ushobora kubaho imiryango ikagenda, inshuti zikagenda, abo wiringiraga bose ukamera nk'aho batakaje. Abakavuga ngo ese umuntu mu buzima nk'ubwo yabeshwaho n'iki? Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Reka tubasuhuze inshuti bakunze b'Irembo ryera, tubifuriza umugisha w'Imana, tubifuriza gukomera, tubifuza guhagarara kigabo aho muherereye hose. Ndabizi ko mudukurikiye muri mu bihugu bitandukanye. Hari abari ku mugabane wa Amerika, hari abari mu Burayi, hari abari muri Afurika, hari abari mu Rwanda. Mwese tubifurize ibihe byiza, tuvuga ngo mukomeze gukomera ariko mukomerane natwe. Mu Rwanda nk'uko mbisanzwe nyine turi mu cyunamo, turi mu bihe bigoye, ni ibihe bigoye abantu benshi kandi n'amateka yacu tutabona aho duhungira kuko yagiye atubaho ku bintu buryo butandukanye. Niyo mpamvu tuvuze ngo mwese mukomere, ari inshuti zacu, ari inshuti z'u Rwanda n'abandi bose mudukurikira. Turagira ngo dukomeze dukomezanye, twifurizanye ihumure, tunavuge tuti mbese umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Tunabwirane ko umugambi w'Imana mu buzima bwacu ugikomeje. Nk'uko twabivuze mu kiganiro cyashize, twaravuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, izakomeza kuturokora kandi twizera yuko Imana izakomeza kuturokora. Rero reka tugusabe wowe udukurikiye ukore subscribe, ukore ndetse na comment, nabigukundira ndetse usangize n'abantu inkuru nk'iyingiyi yo kugira ngo dukomere, dukomezanyije twebwe twese, kugira ngo kuko bucya nuko bwira bitubere uko tubyizeye. Muri uyu mwanya tubwira abantu bakurikira Irembo ryera, niyo mpamvu twavuze ngo abantu mukomeze mwihangane, twese dukomeze mwihangane kuko twizeye ko Imana izatugeza kure, izatubashisha, izaduha gutsinda, izaduha gukomera, izaduha gushobora byose. Ariko mbere y'uko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina, ni mu kiganiro duhumurizanye, twatekereje ko tugomba guhumurizanya cyane nko muri iki cyumweru cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ariko by'umwihariko nk'abakristo bizera Imana, bizera Yesu Kristo n'Umwami n'Umukiza, hari uko tuba dukwiriye kwifata mu bihe nk'ibi ngibi, uko tuba dukwiriye kuba mu bihe by'umwuka, mu bihe byo gusenga, mu bihe byo gukiranuka, ndetse no kuvuga ngo Mana, niki cyatumye usigaza, niki cyatumye ubana nanjye, niki cyatumye umpagararaho, niki cyatumye unkomeza. Turi muri uwo mwanya, ndagira ngo dufate umwanya dusenge, dushimire Imana ikomeje guhagarara natwe ndetse no kudushyigikira
dusengera abanyarwanda bose dusengera hamwe n'inshuti zacu mana turagushimiye kubwo ibihe byiza kubwo umugambi wawe munini udufiteho turasabye kugira ngo imbaraga zawe zibane natwe turasabye ngo icyubahiro cyawe kiganze turasabye kugira ngo tuneshereze murimo yaravuze ngo ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe muri twe kandi umugambi wawe ukomeze kudushyigikira oh la pire mande sande de gore foria kuri imana nyamana kukuri imana ifite imbaraga kukuri imana ifite ubushobozi bwishi uri imana ibasha kuturinda muri byo yaravuze ngo ubasha kuturinda no kutweza ibicumuro twagucumuyeho tugirire neza rero kubwi neza yawe kandi imbaraga zawe zirushaho kugenda zibana na buri wese mu izina rya Yesu umuntu wese umugirire neza kandi umukomereza amaboko umuhe gukomera umurinde umugirire neza Yesu aho umugisha murakoze cyane mwe mudukurikiye turi muri uyu mwanya turi mu bihe byiza cyangwa se mu bihe nk'ibi ngibi byacu turi mu mateka ikintu dushimira Imana ko yaduhaye kubaho ariko kandi tugashimira ko Imana yagiye ibana natwe ikagenda idushyigikira ndetse tukabona imirimo y'Imana nubwo abantu bari ahantu hasa n'ahacecekerwa ariko umugambi w'Imana wakomeje kuba ku buzima bwa buri muntu wese ndagira ngo wicare utekereze wongere ugire ibyiringiro wongere wumve ko Imana yawe iri kumwe nawe umutima wawe uhumurike ntubabare nk'abandi badafite ibyiringiro niyo mpamvu Yesaya yavuze ngo nimubwire abarira bahumure kuko Imana ije kubagirira neza nimubwire babandi bashavuye mubabwire ngo bere kugira imitima itinya kubera ko Imana ije kubagirira neza nubwo ibihe byabigoye nubwo amateka yaba mabi ariko mu mateka mabi Imana ije kugoboramo ikagugeza ku mugambi wayo ntiwigirire nabi ntucike intege mutima wawe ntukuke dufite imana itwumva dufite imana dutakira dufite imana dusaba dufite imana yagize uruhare kugira ngo uburi uyu munsi ni uyu munsi ikomeje kubana nawe urakomeza ubane natwe muri iki kiganiro ndetse tunakubwira ngo ukomeze kubana nawe igihe kimwe nari ndi kumwe n'umuntu ko arimo tuganira ndetse aravuga ngo kubaho bindutira gupfa gupfa bindutira kubaho nicyo kiganiro ubwo yari arimo yibaza ariko mu by'ukuri ntiyarazi ibyo ahisemo ntiyarazi ibyo yibaza yari yarahuye n'ibintu byinshi yari yarahuye urumva yasigaye ari wenyine asigara nta kintu afite asigara gutyo aribaza ati wapfa aho kugira ngo mbeho meze nk'urushyinisi ibyo yabitekerezaga mu icyo gihe ariko ntiyarazi umugambi wari uri inyuma ye ntiyarazi n'icyo Imana imwibwiraho ntiyarazi n'icyo Imana imutekerezaho ariko icyo Imana yamwibwiragaho cyari gikomeye cyane kurenza icyo abantu bamutekerezagaho akomeza yibaza ati mbigenze ne ko fite ibikomere natewe n'amateka ariko kandi nkaba ntazi impamvu nazi imwe cyangwa iyindi nasigariye twagiranye ikiganiro gikomeye ikiganiro cyatwaye umwanya utari mutoya gusobanukirwa impamvu Imana ishobora kugusikaza aravuga bati ndamubwira ni rero ukwiriye kwihanganira ibyakubayeho ukwiriye kandi kubaho uri umuntu utsinda ukwiriye kubaho uri umuntu utekereza impamvu zikomeye zatumye wowe usiga arambwira ati reka ngutege amatwi nkumve
ndamubwira nti nubwo utekereza ko nubwo wumva wiyifuriza gupfa ariko ndagira ngo nkubwire Imana yakorokoye gahunda yari ifite Imana yagushigaje nk'imbuto Imana yagushigaje nk'imbuto ibitse mu mugambi wayo Imana yagushigarije intego kugira ngo niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo sinzapfa ahubwo nzarama kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Imana yakoze Niki Dawidi cyatumye agomeza kubaho yasigaye nka mize y'Imana n'inzu ndangamurage na ubwawe wasigaye nk'inzu ndangamurage y'Imana abashaka kumenya ko Imana irokora abashaka kumenya ko Imana ikiza abashaka kumenya ko Imana ibeshaho bose nibaze bagushaka uzababwira imirimo y'Imana ikomeye uzabwira ukuntu Imana irokora usigara ari we wenyine ariko none ukabumaze gushibuka ukabumaze kuba umuntu nyamuntu ukabumaze kuba wifuza ni urugamba rukomeye kwisanga mu buzima utatekerezaga ko wakwisangamo ariko uko bishobora ko uko byagenda kose nzi neza ko ibyo wanyuramo n'ibyo wahura nabyo bitakura mu mugambi w'Imana mu buzima bwawe ubuzima bwawe nubwo bwabukugoye ariko Imana iragukunda birenze uko ubitekereza yaje kwicara arabyumvira ariko aza no kuyoboka inzira yo gusenga kuko yasaga n'umuntu watandukanye n'Imana muri yo gusenga kuko aravuga ngo singisenga Imana yarampemukiye singisenga Imana niyo yarwanye yashigaje njyenyine isigaza meze nk'icike muri make yarankoko ariko Yobu yaravuze naho igiti cyatemwa kizongera gushibuka kandi kizagira amababi yacyo kibe nk'ubuto nk'ibitono ubu bwari ubuhanuzi kuri weho ubu ni ubuhanuzi bukureba haracyariho ibyiringiro nubwo igiti gitemwe ko cyakongera gushibuka kigahinduka kikongera kikagira amababi nk'ay'ibitono birashoboka ko watemwe birashoboka ko abawe badahari ariko Imana yagushigaje nk'imbuto yo kongera kuvomerera kugira ngo umuryango wawe wongere kubaho hitamo kubaho uhitemo neza kongera kubaho kandi ugera ku ntego z'umugambi w'Imana ikindi ugerageze kubaho mu buzima budahusha intego nzi neza kuza w'Imana yifuza kubaho Umurimyi yaravuze ni umwanditsi wandikiye Abaheburayo yaravuze ngo mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzayo imibabaro y'iki gihe duhura nayo ntabwo ikwiriye kugereranywa n'ibyishimo tuzahishurirwa uri mu buzima bubabaye bukugoye wibaza ngo niki nakora kugira ngo mpinduke uwo ngomba kuba ariko ndagira ngo nkubwire ngo hagara rukomere kandi wikomeze ukomeze bibiri iravuga ngo hese ifatiro zose zishe umukiranutsi yabeshwaho n'iki umukiranutsi yabeshwaho no kwizera ibyo yabishatse gusobanura iki hari igihe ushobora kubaho imiryango ikagenda inshuti zikagenda abo wiringiraga bose ukamera nk'aho batakaje bakavuga ngo ese umuntu mu buzima nk'ubwo yabeshwaho n'iki yabeshwaho no kwizera yabeshwaho no gushaka uburyo yongera kuba hafi y'Imana yabeshwaho no kongera guhagarara yegeranye n'Imana tugarutse ku magambo navuze Dawidi yaravuze ngo sinzapfa nzarama ariko impamvu zo kurama zifite intego ni ukugira ngo ntekerereze abantu imirimo ni imirimo y'Uwiteka yakoze imirimo Uwiteka yakoze imirimo Uwiteka yagambiriye kuva kera iyo mirimo rero ni imirimo ni uguhamya Imana ko Imana ishoboye ni uguhamya ko Imana ifite imbaraga ni uguhamya ko Imana
irokora no guhamya kw'Imana ibeshaho nokura no guhamya kw'Imana icinziraho zitari icinzira mu kidaturwa ireme bishya mu bishaje ibyari bigiye gupfa ikabizura ibyari byanze Imana ikabitegeka bikemera ndagira ngo ubwire naho warucitse intege wizere imbaraga z'Imana naho warunaniwe wizere kuneje naho nta bushobozi bwabaga warufite wizere ushobozwa n'Imana muri mbyara yaravuze ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga kandi nizera ko ubw'Imana iri mu ruhande rwacu nta kindi gishobora gutuma dutinya turizeye kandi duhagararanye n'Imana ndagira ngo usengane natwe ukomeze ukomere kandi ugire ibyiringiro naho uyu musozi waba ukogoye kuwuterera ariko nzi ko Imana izagufasha kuwuterera naho wabona kandi bitazakunda Imana izabitegeka kwemera naho wabona ko unaniwe Imana izaguha imbaraga naho ubona kuri wenyine Imana iri kumwe nawe naho ubona yuko udashoboye Imana izagushoboza ubwo unaniwe Imana igiye kuguha imbaraga ndagira ngo usengane nawe ariko ukomeze gukomera ukomezanye n'abandi kandi Imana izakurinda kandi izagufasha Imana ndagushimiye kubwo kugira neza kwawe kandi ngushimiye kubwo imbaraga zawe zikomeye humuriza Abanyarwanda humuriza itorero humuriza inshuti abatari bakumenya ubahe gukomera abatari bakuzi ubahe kumenya ibikwiriye kandi kugirirwa neza nawe kube ku buzima bwawe reka imbaraga zawe zikore cyane birenze ibyo dusaba kandi utabare buri wese oh haleluya mpanuriye ubuzima bw'uyu muntu ngo yongere yakire kubaho yakire ubushobozi yakire imbaraga yakire kubohoka yakire gutsinda yakire gukomera akomejwe n'imbaraga zawe izina ryawe rishyirwe hejuru kandi mukomereze amaboko umucire inzira kandi ibyari bimutsikamiye umutima bimuhagurukeho yakire iyerekwa rishya mu izina rya Yesu amen.